Johnson the baker yavuye. Kuvete nari nyitangira gukora ibyo bintu by'amakeke by'amagato ya anniversary n'ibiki byose. Ariko urumva ntazina nari mbifitiye, nta venue nari mfite, ntago nari mfite ahantu mbicururiza byari ku deliveries. So nago nari kubyitanga Johnson Bakery kuko nta bakery nari mfite. Ariko nari ndo mu baker. So nitwa Johnson the baker. Igituma business idakura vuba akenshi ni nyiri company, ni financial indiscipline. Kuvanga amafaranga yawe n'aya company, kasanga amafaranga ya company niyakujyanye muri restaurant, niyakujyanye muri salon de coiffure. Yes. Sorry. No, it's okay. No, it's okay. But yes, yeah. Ibyo nabakoze